inkongoro inkongoro zasanga ufite nk'umwana mu ntoki kwera wenda n'inkangahinjo wabyaye zikaba zahagusikuza zikakwirukankana Aba ni bamwe mu baturage baturiye ikimoteri cya Nduba kiri mu karere ka Gasabo kimenwamo ibishingwe aho bavuga ko babangamiwe n'ibisiga byahadutse byahawe izina rya Karori Ibisiga byo rwose ahubwo hari n'ibyajemo rwose bifite ibirokoro kutamenya niyo n'umwana muto yagishobora kumurya bifite inkoko rwose ni inkoko bifite ibirokoro ku izosi kiragenda mu kirere ukagira ngo ni indege ubu rero nta muntu ufata akindaze mu nzira wenda ngo abe yakwishyura ku muryango nk'umwana nk'uki rwose tuba dufite impungenge ko cyagukuramo ijisho ukingiranye abana aho babashije kuboneka nk'abagiye ku mashuri niho tuba dufite ikibazo mu inkongoro inkongoro zasanga ufite nk'umwana mu ntoki kwera wenda n'inkangahinjo wabyaye zikaba zahagusikuza zikakwirukankana ubwo mbese ni ibintu birebire yaba ari akantu kose utuworoye yaba ari akanyama ushyize ku muryango gukira zikagateruka kwirukankana ubwo mbese nuko tubona tubayewe Abaturage bakaba basaba ko bakwimurirwa ahantu ku bw'umutekano muke baterwa n'ibisiga. Ubufasha bwo kugira ngo rwose ibyo bisiga se niba hari uko babigeze bisiga byo mu kirere babiha umuti. Niba dukuraho ngaho abana bajya ku mashuri nabo bashakira iyindi nzira badukorera uyu muhanda neza babarinda uyu muhanda noneho banyura inzira imwe wenda habe umutekano w'abana bajya ku mashuri. Kuko nimbwa nyinshi zirahari cyo kurambira ngabayerutse kuzitega ariko zirahari ntago zirapfa ngo zishire. Ziradutangira zikatubuza amahoro n'amatungo zirayamaze imbwa rwose imbwa ziturira amatungo n'abantu ziri hafi ko basaba kugira ngo leta iba yadutera inkunga dukura aho hantu nako tujye mu buzima nkubwa bwiza nkubwa abandi baturage nako twibana nk'abantu kuko twatubona ko tutazwi kuko twa ikibazo cyacu cyararenze kigeze kure hago sinzi impamvu tukira aho hantu kose Umuyobozi w'akarere ka Gasabo bwana rwa Murangwa Steven avuga ko ikibazo batari bakizi ariko bagiye kugikurikirana vuba bakarwanya ibisiga. Turaza kubikurikirana nabyo tubirebe kubera yuko biriya bisiga byadutse vuba ariko turaza gukorana na rab hari umuti n'ubundi baduha wo gutega ziriya mbwa zajyaga zizengereza abantu turebe nimba bitashoboka na biriya bisiga kubona umuti twabitegesha kugira ngo dukemura ikibazo cy'abaturage ubusanzwe ibisiga bije bikurikira imbwa zari zisanzwe zihaba zikurikiye umwanda kandi nazo zikaba zitarahacika kuko kuzirwanya byabaye ingorabahizi ni inkuru ya Remi Ngabo nziza mu ijwi rya Joseph Nyonzima BTN